da, wa, o, o, a, kaka nini ni da. Hivi sana mbio sivi fatani shere. Okay. Redu waraj. Na kana ni baje redu god. Shani chini chino ne. No no. Ah ni redu god. Iyo misanza mukana. Ushaka kwambara neza ukaberwa, ushaka kugaragara neza muri rubanda, ukaba warabuze uko wabigenza. Igisubizo ni kimwe, hamagara 0787573770 uvugane na Puzzle Designer. Ntugire ikibazo cyaho uherereye, bikugeraho mu mahoro kandi ku gihe. Pass designer and he sounds going present in the country. Mizavita bro. Miz fresh man. Ewan, we don't need je. Ni bye. Ewan, we don't need fresh capo. Nineza ni neza. Ewan neza wallahi. Eh, it's good this. Ewan, no ni hobu ni itakavuyo pray. Kavuyo. Ewan, kavuyo from Gisozi to. Kavuyo ko Gisozi. Ewan. Miza gutese kavuyo. Cha kavuyo ni fresh kabisa urabona ibintu mu mihanda bari tanje man na urabibona. Ewan umuntu abagenda nyene ni iki n'icyo ashakisha ukuntu cece hirya no hino. Ariko ashakisha uducerecere hirya no hino kuri rebe umuntu ukuntu life zagenda ariko nawe nyine urabibona ko umuntu abayifunze fo ariko ngo rirutwitse ngo rero bavuza gutwikira fresh kabisa ubu ngo ku Gisozi barabunzi kavuyo ugeza ku Gisozi kabisa ewa yituvuga ati kavuyo ewa bahituvuga ati noneho ni iki n'iki wa mwana kavuyo sako riki ku buryo bitavuga ewe kavuyo shaho se kavuyo mwana nkubwire ngo none akora iki ma ndeka nkubwiza ukuri kavuyo yurebye neza usanga ari umuntu ukunda gusetsa byatari ukunda kwivugira ibintu bi biri hayi no no niki niki akaratangira no kuzana tuntu ko kuririmba amasararya indi kaburara yes man none urumva amasararya indi kaburara iyo nayo nyibagiye ho gato ariko reka nze nkereka none chadakas uzi noneho okay reka ze tugene kwa King James noneho amateka y'urukundo ni mare mare iyo nsubije amas urumva nyine iyo usubije amaso nyuma nyine uhita ubona ibintu byose ehana mwana arimo neza fresh ehana kavuyo fresh kabisa rimwana ehana bara bavuza gutwikira none ahora niki mana ahubwo se nkunwa mwaragiye he barabuze ikintu dufatisha umva ko bafatisha no byo ni dance ariko nkumbu ngubu none niki niki shaguretse zero no yagiye guhira rimwe uvuga ngo wiki hagiye guhira rimwe hagiye guhira agiye wadatu wiki tugiye gutwika cyo bantu biyoyoraje bavuga ati none kavuyo niki niki wa mwana ngo yakaraha mese kavu ariko si yaka kavu dukubite dukubita ka blague basi kamwe none mwana yuko wigamba kuri yaka oya reka nge nkwereke mana bera bavuga ngo yaka ngo niki niki ngo niwe muntu twika no muri Gisozi ariko se umuntu twika gute muri Gisozi mana hari twika mu gihugu ntaga ari oya ariko se mu gihugu cyande se ke mu gihugu atwika gute bibagiye ko kavuye hari se ako manika nge nkubwize no kure nkunga ubugira ntarwo rwo nkaku muhanda nyine batugatambika fresh ugahita usanga aho cyane cyiza cyane urumva mvuga ngo cyane kimeze gite noneho niki niki umwana anga di buhagwe ewan fresh gwavuga tenga niba shaka ewan bajukuje umunyu jugujugu ahugera ndazitaka eh niki niki ariko suba ufite zingahe inka ariko waburi inka guturi muri Kigali mana ukorera amafaranga uri mu Rwanda ruzira ku munsi bwira ukoreye inka amafaranga uyo wakorera senyi sabari zawe ku mufuka ukavuga ati niki niki n'ongegera niwe ragati nzoga eh ukagira ugahita uvuga ati ngenda nkwa mata nk'umuntu w'umurokore gukinywa n'ijya guhimba nani bagira ndu mwisiramu eh ariko se iburi nta kibazo rego mwani ubundi kavuye fresh man yakayakwemeza ariko yakwemeza kana mikino gire ariko nanye nta mikino gire mwani kujidagura wowe zabaze Gisozi agaze no kurwana ariko je kurwana nge niza za tekoro bari eh za tekoro za kungufu eh zimwe sabaje ki fresh none wowe ugahita ugahita eh fresh wowe zabaze umubwire none haze n'ikintu cy'umugate kavura muzi ariko azahita avuga ati fresh man ndese wajya kwera muzi ariko yakandangira muzi kuko mubona gutya muri televiziyo muri interview agenda avuga n'iki n'iki avuga ati natwe ikintu natwe ariko ndo muzi mana nta n'umuntu wamuyoberwa umuntu winywera kwagwa se akayuki mana agenda kubita ku cyari ana akayuki ntago wamuyoberwa mana akayuki fege hafi aho ngaho akavuga ati n'iki n'iki noneho wowe se akayuki nagufata akayuki uyu muntu akubita ku mumanyura amazi ariko ntago muzi mu manyura amazi yanda ariko ntaga fege aya gatabize umva rwanda itabe kirazira ariko byibuze nkatwe borokora dusega ku cyumwe nako ni sabato bikoroga mu mutwe kandi urabona ubwo si umunsi ni nkaheka kandi hekantu ka hayi kwa mwe ah uyu munsi kugeza ubu ngubu muri aya masaha ngubu urabona umuntu abakiri mu kazi yafasha imiriro nyine ukamanuka gasuki kase cyangwa kagatumuka oya ntacyo ni wakubita gasuki ka bitumuka by'Imana yaratuje ariko gasuki ka urunda be tuvuga ati none ni iki
fresh ariko ufite ikuraje kwe oya wahora niche ibi ni ntagiriro ubundi ibintu bigomba koza neze musaza ibintu bigomba koza araburi kise ngo bize ne oya nyine urabyumva yishyira akibura ariko ntacyo bakibura kuko ngo none cyabonetse icyaburaga nimwe bwe none mwabonetse ibintu none ubundi fresh ibintu bigomba guhira rimwe none tugatwika kigari twafata ubugwate mvuga ngo iki uzayifata fasha babanditse bo banabandi baraje bo bibone kigari turayifata ubugwate icyari cyari no gisozi vuga ngo gisozi giye kugira kwa mamara kokere baba star nkakavuye nese ntunde mabyo star ko batubatu yano gisozi abasha ariko so wababura wababura ya baba nje nta babonzi ni benshi njya mbabona abanyamakuru ba batata ariko ngabona bonye umuntu anari hari hirya abandi ba star baraho hirya bakinyi umupira baraho hirya ba nibizeme uramuzi ura mu kintu cyo muri police ura ni benshi mana ni benshi ariko nawe nk'umuntu ugiye do stragoringa inzira nyinshi ntago nje neje ubundi wakubitana nawe hano ngumuntu muri stragoringa inzira nyinshi none se ntubize nyine inzira nyinshi nyine stragoringa n'ubwo ubundi turi kuvuga da ndabona ko ufite urugendo bani kasha rukora se ndikuye oye nani bagiye ntago ari ntago ragiye ngo tugaye ntago ragiye ndariko nyine ndabibona ko ugiye kugenda ni iki ni iki none ugahita ucomoka fresh mbasa ngo ikintu gihe ahangaho ku shati yawe yanditseho gute wahora ni iki ya buri amashuri rero yaje kutubanya cyorezo twarize ariko umuntu ntago abura kuba warize premier urasoma inyajwi ku nyajwi hano handitseho gute hano handitseho ra e da wa o a kakane ni da bisa mu byose bifatanyije okay redi waragi nakana nibagiye redi god sha niki niki noneho noneho aha ni redi god wahora niki hari yanditse ngo iki iyi ni wa iyi ni da iyi ni e ha ubwo ni redi word po hano hepfose redi word redi word abantu ibindi rero buriya .com nibyo ndi kureba hano hirya ariko aha Brazil and ariko nani uje Brazil. Ese nkaba gatisha twakaguze nkangaye kwi. Aka kabagasa nabi kubera nakazi n'imiri. No no ni iki ni iki wowe umuntu abayirwe ayora ibiraya agira ate ariko nta mutima mubyo kano. Kano nta nubwo kanahenda mane. Wakaguze nkangaye. Wahora ni iki aka gashati bona nagiye ara hepfu mu gakinjiro. Hiri utambitse nyine ukamanuka mu gakinjiro. Bitangiye ndamukubitana no mutipo gafite ku rutugo sizimane aka gashati nanga ahita mubwira ati wowe masaza. Urengeje 2005 rata nko menita ndabuga nti musasa noneho ni iki ni iki nangira biza amafaranga naba yacumotse aba yavuye wereka nkwereka fata note y'icyatanu eba nita mbwira ati musasa cyo koza gira 2000 noneho mite nkwereka ni iki ni iki bitucomoka 2000 bitanyamukoma akomenye bahisemo nakantu akakuraje ubufite ah oya ibintu byose burya ni bisaba kugira gute nta kantu nta bintu biba birenze umuntu abagira ngo ni iki ni iki ha mahoro muri we ariko mu kwiha amahoro nyine nawe byumva ntago akiha amahoro nta kintu watwitse cyane kigeze n'igisukika kw'igitumurwa ryo nanze kubakoze icyaka n'igitumurwa ariko mani ariko se diwe na ariko rene bajye ni iki n'icyo hari imyotsi nyumva hose ariko urumva ko entertainment wa nyumva akantu ko gukora ni iki n'iki ukuntu uri kubura umva rero ya kukura nta mutima mu wese ari mutima mu rigo n'ugomba kukura fresh none nka kureba none nabarangiza ukavuga ati none ko cyose zarahiye vuga ngo ngeze harahiye ahiye hate twafashe mu rwate ako nshaka nka kuraje z'ubufite ntabwo abara kubize nka hip hop rero hip hop bo business zanje ni zinika niga gushira intoki zanje muri trigger assassin send code magazine mwami winye cyana stana anya tibitse aga bibitero mu muziki baramuzi no mu bubirige senze niba hari benshi bazi byonzi nkanje niba baharabo n'abajama banje nero kanzu karitse mu Rwanda muhanya wayo bakominanga Solomon w'ikigali Yuda Iskariyo PUAAP burdog tukanwa ko sas nawe umutafugenge Tough gang and Bona Miragariko Chanel was such a poor Burtog, Ewan. But if I am no card, could you have a fresh in it? Is a wait. We should go to Jay Police about crime. Jay Police, man, you were a guy. What do I get? Wap and Hagonda, German. I'm going to become because I'll trot and you're not going to come, but I'll fresh. I call Ewan Bassoni, man. Who's coming to chat of gang? Eh? Wap, come and see who you knew for good. You want to go to the cover to tell you about people from Bamiza Gurche. Not to get a mukuri. Ariko te tugendere mukuri twanga amazi urambwiye ngo yemera Jay Polly ngo nkubitera na ka Jay Polly Jay Polly masaza
boy. Kavuyo street. Na street naryo ni ryawe. Kavuyo street. Kavuyo ni umwana w'ikiganiro nyine nigira kavukira ariko rwacu nti ntago nibajya gukunambukanya baronka. Ariko iyo bashaje kuvuga mpita mbihuriza aho ngari nta kuvuga ati street Kavuyo street boy. Kavuyo street wakoze bro. Eh wano wakoze cyane n'abusaza. Eh ibintu ni neza bane. Eh kandi zakazikawe nari turi kumwe mane. Eh wano fresh to. Inzago surize. Uzasuriza abantu boy twabaye. Yako mugora ati yako ariko nabushaka fresh. Eh ariko hari nabandi ba toto harangye ndeba neza bameze fresh. Ariko mbere nemera kubyigaho neza nzakubwira bari bamazina yabo naya. Kabuse musaza. Ni bamwita Kavuyo Street in Power TV show. Don't forget to subscribe. Power.